yanjye byagaragaye ko ibi bishanga bihingwamo umuceri hororokeramo ibyana by'imibu ikwirakwiza malaria. Twabanje gushaka umuti. Bacillus thuringiensis israelensis, it's a bacterium that can kill the larvae of mosquitoes. Kwari ukureba ubumenyi, imitekerereze ndetse n'imyumvire y'abaturage batuye mu murenge wa Ruhuha ku bijyanye n'imikoreshereze y'uburyo bwo kurwanya malaria. Icyo nkeneye cyane kumenya ni ukumenya impamvu abantu runaka bafite malaria abandi batayifite. Ni muri urwo rwego rero ubushakashatsi tubanje gukora mbere y'uko tunashyiramo uwo muti ari ukugira ngo tuganirize abahinzi ubwabo, twumve niba bakwemera ko uwo muti ukoreshwa mu mirima yabo, ndetse no kumva niba bazagira uruhare mu gihe inkunga yo kugura umuti irangiye. Abaturage batubwiye yuko hari ikibazo cy'ibiheri kimeze nk'icyorezo, kandi ibyo biheri bikaba bikunze ahanini kuba biri mu nzitiramibu, bigatuma inzitiramibu idakoreshwa neza nk'uko bikwiye. Ubwo nyine twamaze kumenya ko akenshi cyane abana bafite imyaka 5 kugera kuri 15 ari bo barwara cyane malaria. Twasanze abantu baba mu mazu atubatse neza ndetse y'ubukene ari bo barwara cyane malaria. If we are successful and we can demonstrate that with this method you can eliminate malaria, my expectation is that the government will take a very serious interest and see whether they can roll this out in other parts of Rwanda. Turabona ko hari icyo bizatanga, yaba ari mu rwego rw'uyu murenge cyangwa se mu rwego rw'igihugu muri rusange, cyane ko yurebye ahantu hakikije cyangwa se hari hakorerwa ibyo bikorwa by'ubuhinzi n'umuceri, usanga kenshi naho hataburamo umuntu. Tukaba twizera yuko tuzajya kurangiza nk'uko nabivugaga vubanga nda kurangira ibi byose duteganya twateganyije gukora bigezweho, byibuze ku kigero 9 kwegera hafi 100%.